atuje afite akazi gakomeye aha hanze bimutera kuza kururuka akazi rigihashakiye naho yasanga iteraniro rigiye kurangira bene wake bajya bamuburira umwanya bakwemera bagagurutsa gakecuru tivaho ikijongororwa cyaje ni umucuruzi ukomeye ntago batuma hagarara naho yasanga iteraniro rigiye kurangira barahagurutsa n'ukuri ntago hakora kuvuga ngo urakuze reka nushaka ubukuri buri umugore baragwagurutsa ati turaba dushaka aho wicara ariko ikijongororwa cyaje muraho kigenda gikururuka muri korari apfa kuba afite igikonowe ni umucuranzi w'umuhanga naho yewe twakumva ngo hari umwana w'abandi yateye inda akavuga ati wa mucuranzi disi we yateye inda bahita bakubwira ati turekere ikijongororwa uzacunge umuntu amara kubaka inzu ye yamara kuzura umuserebanya ukibwiriza kuyitaha ninde urabona umuserebanya wubaka inzu ntawe umuserebanya iyo umaze kuzuza inzu yawe uribwiriza ukayitaha we nyiri ukuyubaka urara hasi ariko umuserebanya uraza ukarara hejuru ku ibati ntabwo umuserebanya wakora ikosa ryo kurara hasi kirazira umuserebanya nabita ngo ni abakristu b'abasungare bazirana n'imirimo ukabaho mu nzu y'imana nta karimo imbere y'imana nta murimo uzwiho kandi ikibi cy'umuserebanya muzawitegereze hasi ugira inda y'umweru naho imvura yagwa akajana ninde urabona umuserebanya wagiye urwondo uhora uri simati uzirana n'ibiwanduza muraho cyakoze wo wakwanduza inzu nziza ushinzwe kuzanduza kwangiza ariko uzirana n'ibiwanduza imirimo ukaba uri umugabo nta karimo yaremye ijuru n'isi witwa ko uri umugabo imana ikuzi habe no muri kora ntiwasura abarwayi kwa muganga uri umugabo ntiwagemurira mu nzu z'imbohe nta kantu namba kubaho gusa yakubona mu rusengero ikabona ni nk'umuserebanya uri kuzenguruka mu rusengero uri umugore uri umuserebanya uzenguruka ntuzi n'abakubura inzu y'imana nta karimo namba njya mbona iyo abaririmbyi basohotse ukabona nk'abasore abakobwa abo nakwita gutyo muri uwo mwuka kuko si njye wanditse ibi bintu Yesu ashima ukabona yitabishwe telefone azira guterura ibyuma ngo atabikoraho atagira abamubona abandi bakagukurana nabyo atakinisha byibuze no kuzinga imigozi utasanga umuntu yakubuye urusengero no muri tuwarete ukaba utazi abazikora cyakoze ukazikenera ariko utazijyamo muraho navuze ngo rero imiserebanya ikunda kugaragara hejuru y'inzu bene aba ntibatana no kwimenyutsa umuririmbyi w'umuserebanya utagira imirimo korari yasenga ntase bene abo ku cyumweru mu biterane ntibatana no kurwanira imbere igirayo aha niho banshyize igirayo ariko mwakwiga imiserebanya ishaka kwishyira imbere aho abantu bayireba ariko izirana n'imirimo mudiyakoni utagira imirimo utamenya aho gahunda zapangiwe n'ibiki mu giterane ukamubona desi we yo na baji yo muraho Yesu ashimwe ariko nube wamubaza ngo urusengero rukuburwa n'abandi ibyo ntibimurebe ni umusirimu akubure yandure ibyo ntibimurebe reka akanako tukarenge bitewe n'igihe birababaje kuba hano ariko mbere yo kurenga umuserebanya Yesu ashimwe ninde muri gara mwumva hari igihe njya numva umuntu uba mushima mu murenge ngo afite inkoko nyinshi ni we wa mbere ufite ingwavu nyinshi ngo niwe ufite wenda inka ngo ni umworozi hari umuntu byibuze no mu kagari barashima ko afite ubworozi bw'imiserebanya myinshi reka uko utagaragaza ubwo bworozi kandi uyitunze iba mu nzu ye
yawe ni nako imbere y'Imana yikubona nta mirimo ku munsi w'urubanza itazatinyuka kwemera kwikusi na gake iyi kubona mu muserebanyi utemera biragatsindwa kubaho uri umuntu tuvuga ngo watangiza irya mu ijuru nta murimo Imana dukurikiye kuva isi yaremwa irakora n'abayishaka rero kuzayibona bisaba imirimo yabe kandi imirimo ni furu imirimo ni myinshi yasetswa n'abantu bavuga ngo yabuze icyo akorera Imana hari n'imvugo hari amashimwe yigeze gutera y'uburyarya muna akavuga ngo wanyereka Imana ngo niba nayibagira ikimasa ngo nayitekera umuceri mwiza n'agafiriti ngo nayiha agashyushyu abantu bashatse Imana ngo bayigaburire ni bande uwashatse Imana akumva umutima we yayakirika agateka neza akabagisha inka ikarye gahaga ninde wayibuze ngo ngurangira Imana ibi kandi ko ishaka kurya katira kwa muganga bagi inka yawe urebe ko kwa muganga batarayirya katira mu nzu y'imbohe naho uherekeze ikimasa cyawe urebe ko Imana itarakirya Yesu ashimwe haleluya haleluya wari uzi ko hari umuntu urangiza umwaka iwe nta n'amazi y'inyama kandagiye iwe ibiri gashira yumva ko azakumva impumuro ariko atabibona kandi Yesu umutindi yaza mu rugo rwawe tuba wamuhereza iyo nyama ushaka guhereza Imana ahubwo umushiha ukaba wose asoza mwiriwe nsanga umugore arimo ari gucecekesha abantu mwiriwe cyamugira ubwenge mwabyana mwe ntawabona ibikwiriye umurenge wose hanyuma ukabeshya ngo wakwakira Imana umutindi ageze mu rugo rwawe ukamuhereza ibisigazwa ibyo abantu basigaye basigaje abana bawe urabona Imana wayakira ute amen haleluya uri umukobwa usongora inzara zarabaye ngikiyoni utakuba n'isafura y'umukecuru uri aho uri umuserebanyi uzi ko ari n'umubyeyi ubwira umwana w'umusore kandi abwira umusore ukijijwe ati jya kunzanira amazi mwana wanjye ukumva umwana w'umuhungu aravuze ngo mva mbere nawe ngo ubuse mpuye n'umwana uhiye umukecuru wawe akajya kwivomera amazi agufite uri umusore urumva uretse n'imbere y'Imana uwo mukecuru umumara iki urumva utamubereye umuserebanyi nk'umuserebanyi amen agakoko ka kane kavuze ngo Yesu ashimwe haleluya n'ikijongororwa n'igiki yemwe ikijongororwa cyangwa ikinyamujono ikinyamujonjorerwa cyangwa ikinyamushongo muri ayo mazina nacyo bagishyize mu bigenza amaguru magufi kandi nta maguru ubwo rero natwe tugiye kucyumva mwitegereje ikijongororwa iyo gisosoka mu gikono cyacyo n'amahembe yacyo kivamo cyitonze gikimbagira ruto ruto ntacyo kikanga uzafata agati ukojejeho we kigira kuraje kwivumba ariko iyo gisosokamo uku buhoro gikururuka uko za agati we muraho kigira imbaraga zo kwivumbura ariko mu kuvamo yo kiragenda gikororoka cyitonze bishatse kuvuga iki aba ni abantu baba mu nzu y'Imana Yesu ashimwe haleluya kubwa icyubahiro bahetse igikono yarize yaraminuje afite akazi gakomeye aha hanze bimutera kuza kururuka akazi ryihashakiye naho yasanga iteraniro rigiye kurangira bene uwo ntibajya bamuburira umwanya bakwemera bagahagurutsa agakecuru tivaho ikijongororwa cyaje ni umucuruzi ukomeye ntago batuma ahagarara naho yasanga iteraniro rigiye kurangira barahagurutsa n'ukuri ntago hakora kuvuga ngo urakuze reka nushaka ubukuri buri umugore baraguhagurutsa ati turaba dushaka aho wicara ariko ikijongororwa cyaje muraho kigenda gikururuka muri korari apfa kuba afite igikono we ni umucuranzi w'umuhanga
akavuga ati wa mucuranzi this way yateye inda bahita bakubwira ati turekere kijongororwa turagihagarika bira by'umubicurange doro kwa rewe igijongororwa gihora n'impamvu nta ugikora yo nagakobwa gafite ijwi ryiza kazi kwantona nagahanga ni keza mama shenge iyo kurarifashe sorte benuwo aza yambaye imyenda ashaka uniforme akayisiga nta ukora ku kijongororwa ibeshu yisige weho nta gikono cyo kwihishamo bakunika vuga vuba subirayo ariko ikijongororwa mama uko yakwambara kwose nta ukoraho kitivumbura muraho yemwe muraho neza usarebe yo aje kurepeta ni umucuruzi ukomeye ariko aje yakererewe weho uje ucuruza ikimene cy'inyanya muhagereye rimwe kijongororwa baravuga ati impamvu ye twari tuyizi abakiriya bari bamugose ariko ucuruza intoryi zatukuye ni ugukubitira mu cyico ati iyi niyo saha vuba ibyumweru bibiri utagaruka kurepeta dore uko areba kuko nta gikono cyo kwihishamo muraho haleluya haleluya aho yazira hose agenda kururuka bitewe n'igikono Yesu ashima ikibi kigijongororwa akandi kadefo kacyo kuba kitegereje aho kinyura hose kigenda gisiga umwanda gisiga ibitera seseme ubu dufite ikibazo itorero rifite abakristo benshi ariko abenshi baragenda basiga umwanda hano hanze mwanda ukabona umuntu ni umuvugabutumwa ni umuhanuzi ariko Yesu nashimwe haleluya ni umuhanuzi ariko arajya niba avuye muri aka karere agiye mu kandi karere ntarabura kuhava adasize abana babiri ateye inda ku buryo iyo paruwasi iragwa mu kantu kubera guhanura ntawe umukoraho kuko ni ikijongororwa ibyo avuze birasohora kubera iki umwanda urugero shobora kuza hano ngitanga miliyoni ebyiri kubw'ishyaka ry'inzu y'Imana wenda turi kubaka uyu muntu niba musanga ari kunywa mitsingi hari ahirya mu itawuni waza ukabivuga ukoroherwa niweho bate wamana bavuga ati turekere ikijongororwa ukirusha imirimo dore uko areba amen kubw'udufaranga yatanze ikijongororwa igihe cyose gihora gifitiwe imbabazi cyakoraruka gisiga ibitera seseme this way ibyo yakora byose ntawukoraho n'umwanda wacu ubu nguyu asohorerwa n'ijambo ryo mu byahishuwe mu bice bitatu ngira ngo itoro rya Lewodikiya rivuga ngo ntubize kandi ntukonje urakazu yasi ngiye kukuruka uyu muntu atera imana iseseme nubwo abantu bo batapfa kubona iyi seseme y'imana uyu muntu atuma imana imokorwa kubera umwanda buriya ni urugero sindi umuvuga butumwa ubu tuvuye aha wenda ukasanga imuhanga ndi kumwe n'ikigabo dusomana inyigisho zanjye zose wumvishe ntizakubera umwanda aho twahurira hose wajya umbona ugahita ubyibuka ugahita ubona uwo mwanda nubwo nakwigisha umuriro ukamanuka ntibishobora kugufata naguhumanije kubw'uwo mwanda amen dufite ikibazo cy'abantu bavuga ngo bari kujya mu ijuru bari gusiga umwanda hano hanze bakakuguriza amafaranga urya igaburo ryera ukanga kuyishyura ugakanga umuntu ngo uzandege aho urashaka bitewe n'agaciro ufite hano hejuru igikono uzandege ukaburana n'umuntu isambu ukayimwambura uburana amahugu warangiza hano ukaza ukabyina ugaca imigara umusigiye umwanda urandikiranya n'umuntu ukamutwara imbibi kubera icyubahiro ufite akanyenyeri uwo ni umwanda nubwo ari umupagani umusigiye umwanda ntushobora kubona imana mu maso uyitera isesere
urumukobwa wakwambara amajipo agera hasi nagata ari kurinjira mu marodi usambana abapagani bose basakubona n'abakristo basaguhumaniraho kubera uwo mwana usanga ikintu cy'ikigore kirasiga umwanda uciye inyuma y'umugabo wagushatse ari uwo mugabo muryamanye nanakubona na bibiliya ntazigera yemera imana umusigiye umwanda kandi mwaryamanye uri ikijongororwa mu maso y'imana ntabwo ari njye wanditse bibiliya mwihanga amen haleluya ikijongororwa reka mbe nkiretseho gato twikomereze ku kandi gakoko nihuse kavuze ngo n'urufu urufu muraruzi muzitegereza amaboko y'urufu mumitambukire mu migendere bitandukanye n'amaguru amaguru yahita agenda andirekite ariko urufu iyo rujya kugenda rubanza kubitekerezaho rudo rubanza kugira gutya urufu amaboko yarwo ntirupfa gutera akaboko iyo rumaze kubona ari ngombwa gushyiraho kongera kandi uko uko nguko yego ntirupfa guhubuka urufu rurabanza rugashishose aba ni abakristo mu bana mwasengana mwayoborana mwaririmbana iteka kugira ngo akubere inshuti yabanje kukubona inyungu azagukuraho abanza kubitekereza ariko yewe we ko wenda mfite inka ndamuhereza ku nshyushyu y'iwanjye azamarira iki akavuga ati ni umucuruzi ejo bundi ishobora gukoresha uko akanywerera oke kabakuzaniye icyansi cy'amata kuko ari kukubona amaka yesu ashimwe akongera akareba ariko nimusura nkamugaragariza urukundo azamarira iki n'umuyobozi nshobora kugerayo cyangwa se wenda zambera amarene atari uko gukunze ahubwo ari kukubona amaka yabona ari wi gahita ashyiraho akaboko yesu ashimwe urufu ntacyo rwakumarira rutakubonamo inyungu bene abangaba ikigaragaza ko ari urufu iyo uhuye na manka ikibazo cyane wenda urugero uhuye n'ikigeragezo banki nyuzi iwawe iteye iwawe ije kuhateza urufu usigariyeho nibo ba mbere bo kukuvaho no kugenda bagusetsa kandi yarakugaragarizaga ko ari inshuti magara bene data bibiliya ngira ngo ni Salomo wabyanditse aravuga ngo inshuti zibana ibihe byose umukristo uhinduka kuko ukennye akakuvaho no kureka mwene so kuko yakennye ntibyaguhesha kubona imana kuko n'imana ibana natwe mu kaga no mu makuba imana no mu byiza imana ibana natwe akandi ka kabiri hari umuntu uzi ibara ry'urufu hari urizi urufu rufata ishusho yaho rugeze niba ari hano mu rusenge ubu twicano twese turi abatagatifu ubu ntabwo wamenya amakuru y'umuntu uduteye haleluya yo haleluya bose barikiriza amena ukabona bose ni abatagatifu ariko nigusohoka urufu ruratangira rufata ishusho yaho rugeze ubu tunyuze ahantu bari kureba umupira wabona bamwe bahagaze ko umupira ugenda birakomeye birakomeye nk'izamu rya arisenali ukabona n'uruvu kandi na hano yari ari mu rusengero ubona ari umutagatifu uruvu rugenda rusingira ishusho yaho ruhingutse muraho haleluya rwasanga abanyamagambo narwo rukinjiramo kandi rutazi naho icyo kiganiro cyatangiriye rugenda rusingira ishusho rwasanga aho basebye imana narwo rukayisebya kandi hano naho rwari rukuyivuga neza urupfu nta cyerekezo urupfu rugenda rusingira ishusho yaho rugeze ijambo ryavuze ngo ukoze ku ntumbi zazo azahumana ageze nimugoroba ageze ku gupfa kwe ngende ku bantu bafite imitima iboneye
Tagwaba umuseleba utazi gusenga utazi kubangurajya muri nibature utavuga ngo wakwita ufasha abantu kore uraho uri umusungarere gusa ushaka gushimwa kwigaragaza imbere y'abashumba nk'umuseleba sare umudiakono utaboneka ku rusengero nk'uko wabaye ibiterane gatanya no kwiye gusuhuza abashumba abayobozi muraho buryo urebye ni utanga amakuru y'ahantu urebye hano kwitaba tubona ibintu bigenda neza muri make mbese ari abari kandi ntiyahaherukaga kubera abantu bicaye aha umuserebanyi uraza kwimenyutsa kwigaragaza ariko mu mirimo oya umuserebanyi ntushaka imirimo urashaka kwishyira hejuru gusa ngo ushimwe n'abantu bene data ijambo ryavuze ngo ukoze ku ntumbi zazo azaho umwana ageze nimugoroba tugiye gusenga Yesu nashimwe hasigara hicaye umuntu ufite umutima uboneye amen ariko uzi ko adafite umutima uboneye wese ahaguruke mbabwire twigirire icyifuzo Yesu nashimwe ubumva twasengera muri iki cyifuzo cy'umutima uboneye haguruka twinginge Imana ntacyo byakumarira iherezo ryawe utabonye umwami Imana haguruka haguruka we hasigara abafite imitima iboneye abo nibo bonyine bagiye gusigara bicaye ariko uvuga ngo impande ivuze amaso yanjye siyashobora kureba Imana utarabaye agakoko yarahumanijwe yirirwa cimanza haguruka dusabe Imana imbabazi hari igihe Imana ibikureba ikabona nta mirimo warabayeho mu buzima bwako yaraguhaye igihe cyo gushaka imirimo ariko ukayibera nk'umuserebanyi ugasenga ariko ibyaha bikanga kugenda ukibera nk'igikeri amaganya yawe nta shimwe mu kanwa kawe uhorana amarira kandi ijambo ry'Imana ravuga ngo no mu byago no mu makuba Imana tuyishime amen bene data ubutaka turiho mugendaho iyi si muri kureba ubutaka buryamyemo umuriri w'abantu mutamenye umubare ubutaka bwamize abantu benshi iyi si muri kureba ubu butaka burimo abantu n'akantu burimo amamiliyari y'abantu shaka ubwami bw'Imana iherezo ryawe abaperezida baryamye mu butaka abami baryamyemo abapapa bari mu butaka n'abapadiri abapasiteri abashumba baryamyemo muri ubu butaka shaka iherezo ryiza ryazatuma amaso yawe areba umwami Imana amen hano nabonye ari abashumba bangahe mwamfasha mushumba mukaza mugasenga buri wese agira agahinda mu mutima wibaze ngo yaba impande yavuze uyu munsi nari kuyireba icyifuzo nyamukuru ubwira Imana ngo ndakwinginze mpereza umutima wazatuma nkubona iherezo ryanjye amaso yanjye mu bukire bwa mbere ndashaka ko nazakureba ngo ubwo bukire buhatse ubundi abimfasha turi mu mwanya mbere yuko dusenga hari umuntu wakwiyemeza agafata icyemezo akavuga ngo ndashaka gukizwa ashaka kwakira umwami Yesu akaba umukiza wanjye akambera umuyobozi umuntu ubyiyumvamo akumva afashe icyemezo muri uyu mugoroba akaba ngo ndashaka kuba Kristo agendana nawe ubuzima bwanjye bwose nkubarira uwo mwami nabi intwari azamura ikiganza cye atishushanyije utumusegere by'umwihariko ubu nguwo ushaka kwakira agakiza akakira umwami Yesu akamutunga mu bugingo bwe ubuzima bwa buri munsi akumva ariyemeje akamugiye misemo guhoranyizwa gashingwa bugakiza akaba ari umuntu w'umugabo ari umuntu w'umubyeyi uko waba uri kose waje mu nzu y'Imana za buri kiganza cyawe Imana iguha umugisha mwene data ufashe icyemezo cyiza kandi uhisemo umugabane mwiza wowe udashobora kwa igira hino hano tugusengere by'umwihariko igira hino banguka hano abadiyakoni bagufashe kandi nawe ubishaka ni uburenganzira bwawe ni uburenganzira bwawe bwo gukizwa gukizwa ni ubuntu
kumuntu wese ubishaka wowe rero ugize umugisha w'Imana ugiye kwakira agakiza ugiye kwakira umwami Yesu usibye mwene data harundi ubikeneye nawe ngazamura ikiganza cye tubasengere ari babiri uyu arahagije ijuru ntiryabura kuririmba ahagarare hafi hano uyu nguyu birashoboka ari w'igitera cyabereyeho ariwe Imana yashimye karokoka uyu munsi akakira agakiza nta wundi muntu ukeneye agakiza gaza tumusengere nawe ntabwo tujye gutinda muri ibyo umuntu wese turahamagara n'ijwi rikwinginga mu ijwi ryetuse ngo ushake Uwiteka bigishoboka kwabonwa umwambase akiri bugufi mu bakobwa nkawe bashyira ikiganza hejuru ukumva iminsi yo kubaho kwawe wafata icyemezo cyo gutangira inzira ijya mu ijuru mu basore nkawe turi hano hawe Imana irakarama mu bagore mu bamama ku isi wayibayemo iherezo ryawe utabonye Imana wabumbutse iki urahari nguze nawe tugusengere mu bagabo urahari kubabonye nsishi utabonye Yesu ku musaraba wakupfiriye wazutse byaba bikumariye iki tugiye gusenga aba barahagije hari impamvu y'ababa bapfukame hariya kuri tapi aba bantu bapfukame hariya kuri tapi begere uriya mwarimu bapfukame hariya tubasengere n'ubundi tujya gusaba umuyobozi abasengere ahita asengera n'iriteraniro aryaturaho imbaraga aryaturaho guhinduka kandi rigize imitima mishya muri Kristo Yesu.